Niyo Isimbi hano, Isimbi Noelina aravuga ati hari Abanyarwanda, abana b'Abanyarwanda ngo bagenda. Urabona Isimbi nyine, urabizi, Isimbi nyine, urabizi nyine. Kuganira ku bandi bantu du ndahita nkwirukana kandi. Ntabwo urimo uraganira kure. None se kuvuga ibintu kubera yakuvuzeho? None se uri intumwa yanjye? Oya, ariko reka mbikubaze, reka tuzajya ari kudukanga. Urindaza se uri umunyamakuru uri? Tuzajya udukanga. Isimbi Noelina uramwanga? Ndamwanga se? Twigeze twanganeho ku buryo yavuga ati ngereranyije n'ukuntu yankundaga ubu ngubu aranyanga? Ndamwanga se? Tusanzwe tuziranye se wenda ngo namwiriyeho? Nsanzwe nziranye nawe? Niko yavuze ati mwahuriye na Nigeria umwirya. Kwirya se ni gute? Umva, sinzi kwirya, nta n'umuntu ndiryaho. Undi muntu uzavuga ngo namwiriyeho uzamenye ko ngo azinga ibintu murimo muramwese muri game mwe. Niko yavuze. Niwe nyine ubwo yarabivuze. None se ushaka ko nanjye mbyemeza mbihakana? Simbi wamuhoye iki ko ari uwacu? None se ntamuhora iki? Ahubwo we yihoye iki? Kuko mu mahanga ugahura n'umuntu umunyarwanda mu gihe ariya ari imfura. S'il te plaît, ahubwo ndakwirukana. Dore kano gatoki kari kugana hariya hepfo ku None hariya kuri mu bandi bantu ko ibintu bye byose byuzuye abandi bantu, ibintu byuzuyemo abantu. Ibintu byawe byose byuzuyemo abantu. Ibintu byanjye. Byuzuyemo abantu. Urabizi ko ariwe wasenye urugo rwa Platini. Vuba vuba utarankuramo, ndabivuga vuba vuba birangire. Wasenye urugo, ndabeshye? Rwarasenyutse. Rwarasenye. Ngo umunsi Platini agenda ngo agasanga hahiye, ngo yari wari nawe yubakanye nawe ku buryo yamenya ko rwasenyutse. Urugo rwa Platini rubaho iki? Uzi niba nyirarwo niba ataratubwira ngo rwarasenyutse? Oya, Platini igihe tumaze guhura akambwira ati byaranze, ngo byaranze. Nanjye pe. Amenya ko ari Ariko amakuru ufata ku mavuta yatubwiye, yaratubwiye ati Platini asubira home ukuntu byagenze, yari avuye kwa Ariya Kuru n'iki n'iki. None se iwanjye si urugo rugendwa? None se Iwanjye. Iwawe baragendwa n'ingo zigasenyuka. Iby'urugo rwasenyutse nibyo ntazi, ariko kuba Platini yanjye ni inshuti yanjye, very easy. Platini ni inshuti yawe? Rwose kabisa, tumaze imyaka 10 na turi inshuti. N'uwo mugore ataramushaka nari inshuti ye. Ah, nari mbizi. Ubu ngubu ngo hari ikintu kiba, isukari yaba yaramwishe, yaba arwaye nka diyabete kandi. Ladies and gentlemen, Ariya Kuru aravuze ati iyo aza kuba yariye Platini kuva imyaka nini amuzi. Tangira neza. Eh? Tangira neza. Ndavuze nti tumaze igihe kinini turi abacuti. Ariya Iyo biza ayeho isukari. Ariya Kuru amaze igihe kinini aziranye na Platini. Iyo aza kuba arya Platini ukuntu Ariya Kuru aryoshye, Platini yari kuba yarwaye diyabete kubera Ariya Kuru araryoshe. Ziba ariko tugendagenda. Platini yari kuba yararwaye diyabete. Gendagenda.